Yes, twongeye kubaha ikaze hano kuri Mr Today TV. Uyu ni wa mwanya tugenda tubaha ibiganiro bigiye bitandukanye. Kano kanya wakibaza ngo tugarukanye ayahe makuru, tugarukanye iyihe breaking news, tugarukanye iyihe nyandiko. Gusa mbere na mbere yuko dutangira amakuru tubazaniye, ndagira ngo nkubwire ngo niba ari bwo bwa mbere ugeze kuri uno muyoboro, nyita Mr Chris nyawe, cyangwa unyite Mr Today, cyangwa unyite Mr Breaking. Wanyuma nawe ufata akanya unkorere ku buto yanditseho subscribe aho hasi, kugira ngo tuzaze tubana gatanu ku kandi n'amakuru agiye atandukanye. Gusa nanone sinakibagirwa kukubwira ko niba wifuza ko twakorana, wifuza ko twakamamaza ibikorwa byawe, watwandikira kuri nimero iraho muri bio, cyangwa kuri 0787872828. Reka dutangire n'icyatuzinduye. Yes, umaze iminsi mwumva saga imaze igihe ivugwa y'amakuru agiye atandukanye. Mwagiye mwumva uwitwa Skaitu wa Bagahe, mwamuvuzaho amakuru menshi cyane agiye atandukanye, amakuru arimo ibihuha, amakuru y'ukuri, ay'ikinyoma, ayamuharabika, ayamukubita hasi, ayamushyira ku isuka, ayamuheza muri gereza. Murabizi muri benshi cyane mwagiye mumutangazaho inkuru. Abanyarwanda iyo mubonye akacitse murakavuga, iyo mubonye inkuru muyigira impamo, umuntu muramufata mukamutemera hitaka. Abantu benshi bagiye bavuga bati Skaitu uriya mugore we ni indaya ntashinga, uriya mugore we n'umwicanyi n'umurozi, uriya mugore we ntashobotse, amuca inyuma, n'andi magambo menshi cyane ntajyaho ngo ndondore murayazi. Abandi mujyaho bati uriya mugore we aramukubita, ati ntatinya no kumutuka ku babyeyi, bati ntatinya kumucira mu maso. Ariko ndagira ngo nkwerurire nk'ukuri kwa nyako, nk'ukuri kuzima kutambaye ubusa. Skaitu ubu kano kanya yamajije kuba yagera mu gihugu. Skaitu wa Bagahe yamajije kuba yarekurwa. Ubu ngubu ari mu rugo ari kumwe n'umugore we Mama Doboy, bameze neza, barishimye, baraseka, baranezerewe, nta kibazo na kimwe. Gusa nanone amagambo n'ibikomere mwagiye muvuga kuri buri umwe ntibyabura kugenda bibatengamaza, bibatesha agaciro, kubera ko amagambo mwabavuzeho murabizi ni menshi. Narababwiye ngo kuri uno muyoboro niho hantu honyine muzaza mwumva amakuru atari ibihuha, niho hantu nza nkakubaga iyo wandengereye, iyo warengereye ukavuga ibintu bitavugwa, ndaza nkunyomoze mbibwira abantu banjye, ndetse bareke kugendera mu kigare. Niyo mpamvu nkubwira ngo reba hasi aho ngaho, ufata akanya k'isegonda rimwe ukande buto yanditseho subscribe. Nta kintu na kimwe urabuhombye, nta kintu na kimwe uratakaza kuba wakanda subscribe aho ngaho. Ni uguhitamo kujya ukurikirana ibikorwa tugenda ducisha hano bigiye bitandukanye. Gusa tutagiye kurodogara cyane ngo twizimbe mu magambo, ndagira ngo nkubwire icyatuzinduye. Ubu kano kanya uwitwa Skaitu abamutemeraga itaka batangiye kugenda bamwotota, bamuhamagara ngo abahe ibiganiro, ngo babone izindi views, babona andi magambo, babona uko bigira beza. Abanyarwanda ntago ari beza, ntago muri beza habe namba. Umunyarwanda kwigiraho mwiza mu gihe yakureba ukeneye ubufasha, ariko mu gihe ufite ibibazo wahangayitse, mu gihe uri mu mwijima utabona utarimo itara, mu gihe wanyagiwe, ntashobora kuba yagukenera, ntashobora kuba yagufasha. Gusa icyo nakundiye Skaitu, nawe yabaza abantu adaciye ku ruhande, yabaza abantu arabatema, ababwira yuko kwivanga mu rugo rw'umugore n'umugabo ni icyaha gikomeye cyane.
kuko mu magambo ye yagize ati kwivanga mu rugo rw'umugore n'umugabo ntuzi aho basezeraniye, ntuzi aho bahuriye, ntuzi ibyo baganira mu gitanda mu gihe baryamye, ntuzi ngo mbese iyo bagiye kurya babayeho gute, ariko uraza uravuga ukavuga amagambo menshi cyane. Abo bantu bati leta y'u Rwanda namwe mundebere mumfashe mundenganure kubera ko narahohotewe, navuzweho amagambo, bavuze amagambo yakomerekeje abana banjye, niyo mpamvu nanjye nsaba ubutabera. Ikindi utakibagirwa burya disi uwitwa Skaitu Metire we ni wa wundi wafashije uwitwa Titi Brown. Uyu Metire niwe muntu wagiye kuva yafasha Skaitu muri iki kibazo, muri ibi bihe yararimo yarakomerewe. Gusa nanone ikindi nakubwira mpagazeho, uwitwa Mama Doboy nawe burya yaje kuba yafata inzira arerekeza ajya kureba umugabo we, yibagirwa ibyo abantu bavuga ko Skaitu ari umunyatabi, yibagirwa ibyo bavuga ko Skaitu ari umwicanyi, yiyibagiza abagiye bamuteranya, yiyibagiza byose, aravuga ati ngomba kujya kureba umugabo wanjye, ntabwo ibi bintu byaba ari byo. Afata icyemezo, afunga umwuka, ahagarara ku kirenge cye yemye, aragenda aravuga ati umugabo wanjye ararengana n'umwere, ikindi ntazibana zidakomana amahembe. Tujye tumenya kubaho, tumenye kwiga, tumenye guca bugufi, tumenye kunyura mu bibazo n'uburyo twabisohokamo. Kuvuga kwisakuzaho, kwizengurukaho, kuvuga ibitavugwa ni amakosa. Tujye tubanza dutekereze, dukaraga ururimi kabiri mbere y'uko tuvuga, kuko ntabwo ari byiza. Uwo nguwo urimo utemera itaka niwe ejo uzakenera. Uyu nguyu urimo kugira umwicanyi, urimo guharabika, ejo uzamukenera. Iramuvuga gutyo kugira ngo ubone amafaranga, winjize views, ariko ndagira ngo nkubwire ngo ejo n'ejo bundi ntubuze Imana icyo itekereza, ntubuze umugambi w'Imana ngo ni uwuhe. Ejo Imana iragutamaza. Hari abagiye bavuga ko azaherayo, bagiye bavuga ko atazataha, ariko uyu munsi wa none uwitwa Skaitu wa Bagahe yongeye kuba yadutamo kuri wa Bagahe TV, yongeye kuba yajya kwa MEI Irene, yongeye kuba yavugana n'abantu n'inshuti, yongeye ndetse kuza avuga yuko yakijijwe, kuvuga yuko ubu ari ukwitwara neza. Arongera aravuga ati umugore wanjye yataza kundega sinari kumenya amakosa yanjye aho ashingiye, sinari kugirwa inama. Reka nsoze nkubwira ngo kora subscribe kugira ngo utazaza ucikwa n'ibintu byiza byunze ubwenge ndetse binonosoye binyura hano kuri Mr Today TV. Reka nkubwire ngo duhurire mu biganiro biri imbere. Njye wumvaga ni Chris Nyawe, imfura y'u Rwanda.